Yes, sir. ¿Un ejecutera? Yes, trabajo fans. Raporo zanyu ko munaze takimeze neza na mahoro. Habuze iki muri unit yawe? Ya, asante twatumaze n'ishe dufite kazi kenshi barize muri iyi minsi ntabwo byoroshye. Ariko turi kugerageza. Ndumva biri kugenda bicamo muri iyi minsi mara zibana zose zirabera fans. Akazi kenshi ku buryo wabuze n'umwanya wo kujya kureba wa mugore Bujeniya ngo umubaze kuri ya gahunda yo gushinja cyumbati. Kazi kenshi kameze gute? Ya. Uri umugore twara muri irye nara muri irye twaravuganye ariko yakomeje kuzana bwa buzembe bwe uburokore ngo ntiyagiye gushinjirwa ibyo atabonye ariko uburokore bubaho muri ibi bintu byacu mwihorere uriya turamwibikiye ntawe yadushyikira numva twazamukoresha no mu bundi buryo kuko uriya we turamufite ahantu hose ntaho yajya byari biteye ikibazo cyane nta raporo yo ntayo nabonye yanyu mumbwira feedback y'ibye sinzi gusa ntabwo ari byo bigezweho cyane ubu ngubu hanyuma nari nguhamagaye ngira ngo nkubaze ya diro ya ndera na cyumbati ukubona twabigenza muzehe ari gushyiraho pressure cyane ntabwo ari gutuma dusinzira urabona ndumva twareba undi muntu dukoresha kuri iriya diri ya Ndereya na Antoinette kugira ngo bibe byatworohera bari umuntu wamugeraho byoroshye uriya mugore we tumuhaye turu ndakeka ashobora no guhita agenda nkagaruka akaba yatwicira gahunda tukamera nka wa wundi twari twatumye niyo mpamvu nta kosa na rimwe numva twagombye gukora muri uyu mupango wa Ndereya na Antoinette no kujya mushishoza cyane muri iyi minsi ama operation ari kugenda apfa cyane ugasanga ze ntago ari kuyifata neza ubuntu wakoresha gisimba bitagira icyo bitanga okay gisimba twamukoresha ariko ngo yakora gute twamukoresha gute ngo hari device azigiye hari ama device adufite ariho amafoto n'iki n'amavideo bari gukoresha abana ibintu by'amapornography ushobora kuzimuha akareba ukuntu yabikorera kwiza sinzi icyo sinzi niba bari warigeze uzibonaho ariko uzaza kuri ofisi anzigure rero inkiyo sande devices dufite ziriho ibintu by'amapornography bakoresha abana nibyo twazihereza gisimba akareba ukuntu yabigeza mu makompiyuta yabo ndazizi ziriya byakunda twazimuha noneho ubwo tumaze kuzimuha tubimuhaye abonye uko bigezayo twareba uko dukoresha aba bana bacu bo muri RIB bagakorana na FBI noneho ikaba yazajya kubasaka bari abantu ikabibasangana ku buryo byakorwa ku buryo bw'ibanga nk'uko dusanzwe dukora n'izo operation kuko hariya kiba ari icyaha gikomeye cyane iyo babigufatanye umupango waba umeze neza ariko nta kuntu twabanje tukabisohora se nko muri media ya tugomba kubiritinga muri rushyashya igasohora inkuru ibisobanura neza ikanegisaho n'ariya mafoto ugomba kumenya neza cyane nabo ari abahungu bacu bo muri rushyashya mbere y'uko babisohora ukabanza ukabireba kuko ya minsi hari ibyo twagiye dushyiraho ugasanga nyuma bibaye ngombwa ko tubisiba kubera ibintu byo kudakurikirana cyane ngira ngo urabizi ko bakomanda bamwe na bamwe bagiye baza no kwisobanura byakunda ariko urabona ko bariya abantu bafite netiwaka ndende urabona harimo na ba Rusesabagina na muganga sinzi ko muganga na Rusesabagina buriya byamworohera gisimba kubageraho ntabwo bikomeye cyane biriya bimaze gusohoka hanze twabimediyatije muri rushyashya twakoresha apurikasheni zacu tukabisharinga muri kompiyuta zabo ntabwo byari ibintu bigoye cyane dufite kuba urabizi ko hanze naho dufite abana baticaye nabo baba bakora n'aba informatisiye bacu nta kibazo kirimo yesi ndabibona ubwo twakoresha ya apurikasheni yacu iyo dusanzwe dukoresha yesi ku buryo zagera kwa Rusesabagina na muganga ntawe urabutswe ntumuzongere gukora ikosa ngira ngo urabizi mu kwezi gushize uko byagenze ya ndabyibuka buriya
uramwana nawe yatubereye umwana gito ariko uzamenya yuko mbere yuko bisohoka muri rushyashya ko hariho urabona ari amafoto y'umuhungu wacu wo mu biryo yadufatiye Andre na Karen bari kujya gusambana hariya kabikinga shop nuko uvuga ngo ntazagira ikintu kijo njya gusohoka bitanyuze muri office yawe ngo ukore approvement yabyo sikabiziteje ikibazo ya ndabibona ubwo twazana reba ukuntu duhuza aba abakerarugendo biriya bizadufasha cyane bari abavuka bacu bazareba biriya bihuha bya Antoinette yagiye atanga kuri bari abanyamerika biriya bihuha bazahita bareba uko babica amazi kuko nta credibility nawe azaba asigaranye foke utegura neza ibintu byose bikajya ku murongo yes Antoinette biriya credibility tugomba kuyimutesha twerekana cyane cyane n'ukuntu urabona cyane ukuntu bataye nyina mu ntambara bakigendera bakamuta aho ngaho kandi yari afite ubushobozi bwo kumujyana urabona basize yasize basaza be na se bari kwica abantu babizwa bari interahamwe zo mu rwego rwo hejuru ndabona binahuje biriya byitwaye ukuntu tubikora rinki nawe umunsi mukuru baherutse gukora wa munsi mukuru baherutse gukorera umukecuru wabo mbese nabonye amafoto tukabyita nk'aho yaba arabonye amafoto tukabyita nk'aho bashakaga ibintu byo kumusaba imbabazi kugira ngo mbese ko bagiye kwicira zapfe mbese yarababari ya nta gihugu kigomba kuba muri iyi dosiye ugomba kumekinga ashobora kuba buri kintu cyose kimeze neza asande se kandi na simba buriya ziza kugira ngo ufate guidance ibintu byose bigende ku murongo yes yes sir buriya gisimba ntabwo ashobora kubyanga aramutse abyanze twakora iki twabigenza dute ntabwo yakora rero yakosa hari za record ze ntuki zifite na za nyine na za marayize zo zina hangaha ni ibintu bya marayize nawe ntiyatu nawe turatuze nawe asomyeho nawe ntitwamusiga amahoro uretse ko wowe ntabwo agakunda kutugora cyane sintekereza ko we azateza ikibazo ya ntabwo azatugora rwose ntabwo ashobora kutugora kubera ko ziriya rekodi twafashe ziriya ndaye zo hano i Kigali umuntu ashobora kubimukangisha tukabishyira hanze gatoya akabibonaho umusa agahabuka n'umugore we ku buryo bimugezeho byaba ikibazo ariko nanone ndabona hari indi ntugire inzitizi cyane hari indi timu iri gukurikirana ingendo za bariya abantu ku buryo bidakunze neza ubwo duciye urwaho bikora kwa kundi bisanzwe bigenda ni ukuvuga ngo ntugire ikibazo ntabwo hari indi timu afande nayo yabishyizemo imbaraga nyinshi cyane ariko ndabona hari imbere mu twazakenera kwifashisha urabona uriya mugore nani mukandagano ndamuzi ndakeka nawe ari umuntu wacu turamufatiye urebye turamufatiye kuko hari ibintu byinshi nawe dufite turamutse dukoze uburyo ki twakerekana ko rwa rupfu rwa wa muzungu wa undi umugabo we wa undi twaherutse kumwesha utuzi uriya bavuze ngo yagize kanseri urabona dushoboye nawe gupuruva ko ari twe twabikoze twamurangije urabona ko biroroshye bitoroshye urabona ko nawe nta bintu byo kudukinisha byazamo buri icyo twamutegeka cyose yaba yagikora uyu mikino y'imikino nta ubwo urabona iyo byanze nibuze kubikora ni ukudukoresha ubundi buryo nta kibazo nisana tumaze kubikora Antoinette amaze guta credibility nta kintu azongera kuvuga ngo gihabwe agaciro tuzi neza ko ari nawe wagendaga zemurira bari abazungu mu ziriya kesi zose ariko urabona mukuru we uriya mukuru wa Antoinette uriya wa Mubirigi tugomba kwerekana nawe tugomba gushaka ukuntu twerekana ukuntu twerekana uretse iriya riyezo afitanye n'uriya mupadiri uri ruharwa ndamuzi tugomba kwerekana nawe ukuntu ajya ajya ariya mu Bufaransa umutwe cyane yes urabona biriya ukuntu ajya ajya gusambana mu Bufaransa n'uriya mugabo wigeze kuba fiance we ni inde harya uravuga Venuste ya Venuste urabona Venuste
nagitwa ya nabyo bika kubirikingamo bikagira icyo bitanga kabisa ziko unyukije ya ntuza ya feri gisimba yatubwiye babeshye bari abazungu mu taximeni ngo yaramuviyo ye bari muri Kenya bakamukoramo amafaranga menshi cyane ari abantu nabo n'amabandi kabisa ya feri tugomba kuyirangiza kuko urabona urabona nyine uriya mukuru we niwe yagiye kubeshya ngo mu taximeni ngo yaramuviyo ye wajya ngo bari uko bakurikirira mu padiri byose nuza aba informa bacu baje kugira nyuma twabimenye ubwo gutyo rero urabona ni ra dosiye yo muri RRM iriya ya Rusesa bagina tuzaba tumaze kubashyira hasi kabisa kubera ko presiyo z'Abanyamerika izaba iba ariho ubwo niho tuzashyira hanze ibya ya dosiye ya Mugimba rero Rusesa bagina haracyarimo ikibazo kumugeraho ntabwo byoroshye cyane ariko hari uburyo bwinshi dushobora gukoresha rugira na bene wabo bakaba bamugezaho utuza ariko Rusesa bagina baracyatugoye cyane twamushyizeho amatimu ageze muri atatu bacyagera ariko bizakunda urabona n'ibyira dosiye ya Mugimba Antoinette urabizi ko yari bamuvanye i Dakari amujyana i Burayi Abizi ntuza. Bona usaka tumushyiraho twakongera tukamushyiraho case ya trafficking y'abantu. Human trafficking ariko n'ubundi twayimushyizeho. Sinzi niba utarabibonye. Yes, human. Uzazi kuri ofisi. Uribuka afande uribuka biriya rugogwe buriya yatubere umwana mubi. Uretse ko nawe yakuyemo inyungu nawe. Icyo yabonye. Ntabukore yayimeritaga buriya gukora ikosa. Niyo mpamvu kuri iyi case tugomba kwitonda ntagiye ikosa rero dukora. Oya. Ejo ubundi barantutse ni gukwaza karatunaniye iki dufite minisi zose baraduha amafaranga yose passion fund byose abasore niba turi kubakoresha ni ibibazo uraho biri gupfira kanswe neto buriya karatuzengereje kuva kera sinzi niba ubyibuka niyo mpamvu tugomba kubakurikirana siko dushoboye bibuka ko ari wagiye kujya gukorana n'abafaransa bo muri ntuza bo muri nani bo muri zone turikwaze ya nabonye ijana makuru kwa basenda shonga abankubito barabose barakorana gaburi nje na sinzi raporo na hose somaji no byinshi cyane anga barakoranaga so ubwo urumva twabipanga gute kugira ngo bambwiye mu byumweru bibiri byibura kuba hari icyo twaba dutanze niba hari icyanze niba hari amakuru atari gufatika sinzi ko uri kubifata noyi mbao birumvikana cyane uriya nanone mukandagana ukuntu tumwifatiye nanone uribuka ya kese yari izinde ndamuzi yari ari inyuma y'abamurashe y'abahungu yari inyuma y'abahungu bamurashe bagenda bagenda ahaguyemo na mwene wabo ya bugira imfura urabyibuka urabona nawe barabene wabo bugira imfura ntago bazi neza ko uriya mugore yari abiri inyuma ashobora kuba hari ababimenye sinzi ngo bagiye kubaza amakuru kuri polisi ariko kuri polisi barampamagaye mbabwira ko ibyo atari ibintu bya polisi nuko urabona nabo bene wabo baramutse babimenye nawe mukandagano yahita agira ubwoba nawe akumva ko agomba guhita adufasha kugira ngo tubirangize neza waruherutse South Africa ya ibyasabuza byabisa naho byakemutse namazeyo iminsi miramigi yose nayirukansemo nahuye n'umugore wa Jean turaganira Jean nawe ngo ari naha ndumva kiriya cyumweru ari mu Rwanda ariko n'umugore we twaravuganye nta kibazo kizabasabuza ibintu byose ni ku murongo ntugire ikibazo wasanze ari umuntu wadufasha nta kibazo ntabwo abasahoza bo bihorereho biranoroshye abatugora niba no muri Amerika nabo gake cyane sahoza se umuntu wabo yatumenye ngo turetse ko n'umugore we twaravuganye numva nta kibazo afite nari mfite gahunda ko nko mu minsi ibiri Java nawe tuzaba tubonanye mbere y'uko asubirayo yamenya na gahunda ze zigiye azasubirirayo bo asante none ahubwo ejo tuzahurire kuri ya safe house tujya duhuriraho hari umuntu nzajya kwentorora dusigaye tubashyirayo umuntu yatinda kujya kumureba agasanga baramwisha bahabaye benshi bari benshi bari kujya bagenda benshi cyane tukabura aho tubashyira
hari amakuru tugushaka bona hari undi twafashe nawe avuye muri South Africa aje gushaka bo rero make sure ko tubahurira saa yine ngo uhereze zira advisors urebe ukuntu wazazitanga kuri gisimba ok sa ndumva nizi kugeraho ngo uhe n'izindi briefing n'ibindi byose by'amanex ubwo nahe ok ok asante sana sa sawa.